pomagare nie rusko a nakle wani nemera nada i sibie florence na wani nemera avanzane la tele. Thank you.
Perché mi indica di ragazzi di dire c'è proprio prima che andiamo la creti a quelle cose agli atti non c'è lui non c'è l'altro a quelle cose agli atti la creta gli esercizi proprio l'essere il carino di Dio c'è
kubwire ijambo ashaka kutubwira ko uyu munsi wasanga ashaka gushimira Anacleti wasanga hari icyo agiye kuvuga tumuhaye ikaze reka ariho ntabwo ndi umusore ndi umugabo kandi hanyuma turashima imana ko ari umukozi w'umuhanga kandi ko igisezerano kigasohoza umuyobozi w'igaburo niwe wavuze batajya bavuga ngo ni takire bene urugo cyangwa se famiye hopu kugira ngo mbasobanure mu magambo magufi iyi ni gurupe nini ni uko ari ikigenyine cyaje n'iki cyorezo kigatuma abantu kibakoma mu nkokora abundi famiye hopu nyirizina yateranye iteraniro rya mbere abenshi rero batashye niyo mubona nk'uko mubona twabaye bake keretse ko n'uyu mubare ariwo nyawo ukwiye muri iki gihe hanyuma ni famiye cyangwa se n'imiryango yatangira y'urubyiruko tugenda tuyikuriramo niyo mpamvu mubona nanjye nambaye impeta ariko nubwo bimeze gutyo ntabwo twatandukanye na famiye iyo bagize ibirori nk'ibi baradutumira bagize igikorwa runaka cyiza basenze se tubana nabo kenshi niyo mpamvu rero mubona harimo abantu bakuru harimo n'abakiri bato ni zatangiye n'izo rubyiruko rero ariko tugenda twaguka imana igenda dutera iteka rero Anacleti namushimira kubwa igikorwa cyiza yatekereje imana imuhumugisha kuko buriya biva kure ndabizi neza ko uru rugendo batange nta muntu urugira mu ndi nama burya bakubeshya cyangwa se gushuka ubu buri muntu ku giti cye niwe wifatira icyemezo twatekimenya bati ngo ndakuze cyangwa se ngeze igihe ukandekereza uburyo nanjye nakwaguka nangwa se nakwagura umuryango rero Anacleti ageze neza kutuzanira mu kazana inshuti y'imana imana imuhumugisha karibu bwemeye kuza mu muryango wa hopu kwemera Anacleti rero ni intangiriro y'umunezero mu ntangiye kuko numva yego si ushobora kuba byarabaye ariko ni kenshi cyangwa se ni gake wicaranye n'abantu nk'aba ngaba mutaziranye cyane imbere yawe bishimira umunsi mwiza wagize rero ni umutaha impamvu zo ko ari intangiriro y'umunezero hari byinshi biri imbere hari ubukwe hari ibindi byinshi muzadutumiramo by'ibirori mwizihije natwe tumezeranwa namwe rero nashimira imana nari mpagurutse ashimira imana kandi nshimira Anacleti ko yateguye nk'ibi ngibi nk'ubwo imana iyo yanjyanye byose ariko nayo ndabizi neza ko ishyigikira igitekerezo cy'umuntu hari igitekerezo imana ugira imana ikagishyigira bitewe n'uko nayo izabonamo umusaruro rero nshimira imana kubwa Anacleti namwe mwese mwateraniye hano hanyuma mbabwira ko famiye hopu twifatanyije namwe dufite amaboko dufite imbaraga mu ntangiriro mugiye kugira ngo se mu mushinga wanyu mushoreye imbere natwe tureba tubijijemo imbaraga aho muzadukenera ko tubafatira tuzahafata imana ikomeze kudushyigikira murakoze cyane maze tubashyigikire tubatere inkunga tubabe hafi mu bitekerezo mu buryo bwo mu mufuka si byo no mu buryo bwo ubwenge Yesu abamugisha nta kindi ni ugushyigikira abana kandi tubifuriza n'uko uzagira ibihe byiza cyangwa se urugo rwiza rurubamo gushima imana murakoze n'imana urimo natwe tugomba kububamo turimo turagera ku musozo rero ariko arahambiriye ibyo andi muntu utagenda atavugiye ahantu ashobora kuba ari ubwa mbere ahageze ashobora kuba ari ubwa mbere tubonye ashobora kuba agiye kutunenga cyangwa kudushima umukobwa wanjye ati mfite musaza wanjye yariye ko avuga hari ijambo nawe yamugera ariko ndabashimye namwe ndabashimiye kuba mwafashe umwanya wanyu mukaza kumushyigikira umukobwa wanjye njye nubwo ari muri cyane ariko mufata nk'umukobwa wanjye ndabashimiye nishimiye ko umukwe wanjye afite famiye nziza nikigaragaza ko n'ibindi bizagenda neza ikindi ubwo ni ukubwira ko mbategereje kuri uriya munsi mukaza kudushyigikira abana bacu bakaza ibirori byabo bikagenda neza ubundi imana ibahe umugisha murakoze nitwa Paul ubusanzwe ndi umukristo ndasenga ariko ntabwo ntereranye muri ADEPR abakristo rero hari ikintu tugira iyo ugeze mu bantu baba abakristo bagenzi bawe yufira tugomba
Murakoze cyane kandi cyo cyari kandi murakoze. Nyamaswa ni ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 2022 twerekanwe imbere y'Imana n'abantu mu rusengero. Twe muri gahunda yacu cyangwa muri kamere yacu cyangwa se imyemerere yacu bijyananye n'itorero, umuntu yerekanwe abatangiye umushinga w'ubukwe. So rero biratangiye yatangiye kandi niko nabivuze kare. Ndabashimiye buriya ni umuntu ageze amahirwe agatangira ari kumwe n'abantu afite icyizere ko azanageza ari kumwe n'abantu, kandi n'ubundi twizerera mu bantu twizeye Imana. Njye rero ntabwo nshidikanya ku mutima wanjye. Bari bansabye kubabwira nyine ko gahunda zizakomeza, ntabwo nanjye ndi bunyure kure y'ibyo ngibyo cyangwa se ngo ntinde. Itariki 24 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka birumvikana tuzahamya urukundo rwacu imbere y'ubuyobozi nihara ku murenge wa Remera zaburi saa 8. Mpamvu ndi kubivuga ni uko nkamwe nka famiye cyangwa se n'abandi nshuti zacu hariho igihenda twagira amahirwe yo kubageraho, ikaba n'igihenda tutagira amahirwe yo kubageraho kubera ko ibintu biba ari byinshi. Ndimo kubivuga nyine kugira ngo ngendeho tutazageraho ntazadutera amabuye. Hanyuma rero bukeye bwaho hasangiramo Noheli kuri 25, hanyuma kuri 26 aza ari kwa gatandatu saa 8 tuzaba turi gusezerana hano n'ubundi muri uru rusengero rwacu. Ibindi binakomereza Kimironko bahita ku Muzungu, ni iruhande rw'urusengero rwa ADEPR kurazo. Ibintu byose bizaba bisigaye ntavuze haruguru bizakomereza hariya. Natekereza ko yenda naba ngarukiye aho ngaho nkurikije ibyo mwari mwansabye. Ibindi n'ubundi bamugane turacyari kumwe, tuzagenda tubimenya buhoro buhoro. Yeah.